yite Taval 7 cyangwa se Taval 7 mu ndimi z'amahanga. Iyi ni intwaro kabuhariwe mwagiye mubonana abasore n'inkumi ba CTU. Abantu benshi bagiye bayibaza ibintu byinshi, bamwe ati intwaro noneho ni gati CTU yatuzaniye, abandi ati se iyi ntwaro ishoboye iki. Rero nk'uko mwari mwabidusabye abakunzi ba Sunrise TV, tubazaniye amakuru yose kuri iyi ntwaro, icyo ishoboye, icyo yakora. Gumana natwe ndetse wiyumvire ibintu birindwi bituma ibi ntwaro y'umwihariko, ndetse byanatumye CTU yemeza ko ariyo ntwaro yakoresha nta yindi. Iyi wayita Taval 7 ni imbunda y'intambara yacuzwe n'uruganda rw'abanya Israheli rwitwa Israheli Weapon Industries, mu magambo magufi IWI, mu myaka ya za 2018. Hari uruhurirane rwa za Taval zirimo Taval TAR 21 na Taval X95, ariko iyi Taval 7 ikaba izirusha ubukana kubera ko yo ikoresha amasasu ya 7.62x51mm NATO, naho izindi zo zikaba zikoresha amasasu ya 5.56x45mm NATO. Iyi mbunda kandi ifite ibiro bine n'igice kimwe itarimo magazine, ikaba ari semi automatic, ntabwo ari automatic weapon, ni semi automatic. Ifite uburebure bwa inch 16 kugera kuri 20 bitewe n'ubwoko bwayo. Iyi ntwaro kandi irasa mu ntera ya metero 800, ubwo ni yards 875. Izi kandi zishobora kwiyongera bitewe n'ubwoko bw'amasasu mwashyizemo mugiye kuyikoresha. Iyi ngiyi ikaba ihagaze amadolari 299,000. Aya ni amafaranga agera kuri 3,000,000 n'andi y'amanyarwanda. Dukomeze na bya bintu birindwi byacu bituma ibi ntwaro ya mbere, ndetse ikaba intwaro CTU yahisemo gukoresha. Iyi ntwaro ntabwo yakunze kugaragara ahantu henshi ku isi keretse muri iyi ntambara Israheli yari ihanganyemo na Hamas. Muri kariya gace ka Gaza niho yakunze kugaragarira, ndetse ihandikira n'ibigwi bikomeye kuko yatsinze ingamba nyinshi. Turahera ku cya 7 tumanuka ku cya 1. Ku mwanya wa 7 turahasanga icyitwa Advanced Optics Compatibility. Ni Advanced Optics Compatibility, iki ngiki gisobanuye ko ibikoresho by'amaso bihuzwa n'intwaro kandi bigezweho, bikaba bikora neza mu bihe bitandukanye byo kurasa. Iyi mbunda uko ikozwe, ku mugongo wayo iyemerera kuba hajyaho biriya bikoresho by'amaso byemerera umuntu kuba yafata igipimo neza uko byaba bimeze kose. Icyo ni icyo ku mwanya wa 7. Ku mwanya wa 6 turahasanga icyitwa Enhanced Trigger System. System y'imbarutso yayo ikoze bitandukanye ndetse ikoze bitandukanye n'izindi mbunda, aho tumenyereye ko imbunda imbarutso ikunze kuza inyuma ya magazine, ariko iyi mbunda y'umwihariko wayo imbarutso iza imbere ya magazine. Ibi ngibi bigatuma igira umwihariko, ndetse igatuma iba imbunda ikomeza gukomeza guhenda ku isoko mpuzamahanga. Mwanya wa 5 turahasanga icyitwa Adjustable Gas Regulatory. Bunda ifite uburyo yemerera abayikoresha mu guhindura imyuka muri yo, ndetse ikabemerera kumenya umuyoboro w'ijwi ryayo, ndetse bikemeza ko ikora neza no mu bihe bitandukanye. Indi mbunda zitemera kuba wahindura imyuka yazo zikunze gukora nabi cyane nko mu gihe mu bihe bishyushye cyane cyangwa se mu bihe by'ubukonje cyane, zikaba zagutenguha. Iyi ngiyi rero ikwemerera kuba wayihindurira imyuka, ikaba yakora no mu bihe bigoye bitandukanye.
Ku mwanya wa kane rero hakaba cyitwa durability and reliability, bikaba ari ukuramba ndetse no kwizerwa. Gitavari karindwi yubakishijwe ibikoresho byujuje ubuziranenge kandi biramba, yubatswe ku buryo buramba no mu bihe bikomeye, bya bindi navugaga byo mu igihe yashyushye cyane cyangwa se igihe iri mu bukonje cyangwa se igihe yaguye mu mazi, iyo irakomeza igakora akazi kayo nta kibazo. Mwanya wa gatatu twasanga icyo bita compact and maneuverable. Nubwo ikoresha amasasu akomeye ya 7.62x51mm NATO, tavari karindwi yo igumana igishushanyo gito kandi cyoroshye eswa bitewe n'uko ikoze. Ibi bigatuma ibimbunda ibera gukoreshwa hafi n'ibikorwa byo mu mujyi. Mu bikorwa byo mu mujyi kaba yakoreshwamo nta kibazo mu gihe habaye ikibazo igomba gukemura. Niyo mpamvu bona CTU yayiyambaje, kuko mu bikorwa byo hafi yo iroroshye kuba wahita uyikoresha kandi gapima intego ya nyayo ishaka kuba yakemura. Ya wa kabiri tukagira icyo bita effective range, twarwita nk'urwego rwiza. Tavari karindwi ifite urwego rwiza rwo kuba yarasa muri metero 800 zirenga. Ibi bituma iba imbunda nziza ikoreshwa mu mirwano yegeranye ndetse no mu mirwano yo mu ntera ndende. Ingino mu ntera ndende ikomeza gutanga isasu rifite ingufu riteye ubwoba, zikashwanyaguza ibintu biri mu ntera ndende kandi ibishwanyaguza ibintu biri mu ntera ndende ndetse ukaba wagira ngo igishwanyaguje iri hafi. Umwanya wa mbere nacyo gikomeye irusha cyane n'izindi mbunda nyinshi ni icyitwa improved bellow and muzzle devices. Ibi twabyita umuyoboro n'ibikoresho byo ku munwa wayo biteye imbere. Tavari karindwi ifite umuyoboro n'ibikoresho byo ku munwa wayo biteye imbere byongera isasi imbaraga kandi bikagabanya imbaraga zizamura umunwa w'imbunda. Hari ukuntu imbunda yarasa ugasa nkaho uvuye muri target. Ibi rero bigabanya imbaraga zizamura umunwa w'imbunda, ahubwo target yawe ikaguma iri stable, ukarasa icyo washakaga kurasa, imbunda ntiyinyeganyeze. Rero ibi ngibi nibyo nari mbafite uyu munsi kuri ntwaro mwagiye mubona na CTU. Abasore n'inkumi bazitwaje mukayibazaho ibintu byinshi. Ugize ikibazo wakwandika muri comment kandi wibuke gukora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Kora like, share ndetse na comment. Murakoze cyane, ni Professor M wanyu, ndabakunda cyane. Imana ibane namwe. Ciao ciao.